Njye ntabwo nanamwanga, n'undi ndamukunda, sibyo? Kandi nawe arankunda, ariko njye singendera kuri kamera, njya mu cyumba cyanjye nkafunga nkaboroga we, ari nyuma numva navuza n'induru. Njye na Mitsutsu ntabwo turi inshuti ku buryo dushobora kwicara tugatekereza uyu mushinga wa Plank, ntabwo turi inshuti nyine bya Ntabwo danger. muri inshuti kandi mukorana. Ubushize mu kiganiro nakoze navuze ko ngo nshobora kuzakubita Mitsutsu n'ibiki n'ibiki. Warabivuze? Narabivuze. By'abantu baranutse banyita imbwa, gusa nta n'imbabazi musabye, tagira ngo musabye n'imbabazi, ntazo musabye. Wabonye ikiganiro na yakoze kuri MIE Empire? Narashyibana. Waracyumvise? Ni ibiki byagutushije cyangwa bidasanzwe wumvishe muri kiriya kiganiro? Njyewe ikintu cyari kuntungura ni uko yari kugenda akavuga ngo yakundanye na Mitsutsu, n'ubundi ibyo yahereye kera avuga ko batakundanye nibyo yasubiyemo. Njye sinakundanye na Mitsutsu, kandi kuko ntibakundanye, sinkundana na Bobo, kandi kuko ntidukundana. Hari n'umuntu wambwiye ngo narwaye, ngo umuntu uza mbivuge ngo narwaye imitezi. Warwaye? Ngo ugiye kurwara imitezi, ngo uzaje nkibaze sha. Ubwo imitezi bavugaga ko ugiye kuyikura he? Yes, twongeye kubaha ikaze nanone bakunzi bacu, rungano, abaturuta, abanduta, abari mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, aba diaspora, abarundi, inshuti zanjye. Igihugu cyanjye cya kabiri ni Uburundi, ndabasuje cyane, igihugu cya papa. Ese buriya ntago wavuga ati nsuhuje isi yose muri rusange, ko numva uri kurondogora ibintu byinshi? Oya, buriya amacaka kugira ngo ningera i Burundi mavuge mbasuhuze neza, mbavuge ko ari Burundi. Buriya hari aho ugera ukabasuhuza nabi. Oya, hari aho ngomba gusuhuza nabi nk'abaturanyi bano hirya. Ya, ndabasuje, nongeye kubaha ikaze kuri Bobo Films. Nuza yaravuze ngo kuki abantu bose bavuga ngo hey guys. Ngo hey guys. Nanjye reka mvuge ni hey guys. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Ya, ndabasuje cyane, nongeye kubaha ikaze, mbifuriza ishya n'ihirwe ndetse no kurama no gutunga amafaranga. Okay. Ndakwakiriye. Uranyakiriye Bobo, ariko ni mu rugo. Njye ndi mu rugo, unyakiriye mu rugo. Yego. Umeze neza Bonheur. Hirwa Bonheur ku bantu batari bazi amazina yawe. Ariko ntago yari Hirwa, nuko waje kurihindura. Nigeze ko umuntu avuga ngo kera ngo yitwaga arya muntu twiganye yitwaga bapfa kurera Bonheur. Urumva amazina ajyanye? Njye nitwa Hirwa Bonheur. Abenshi banzi kuri Bobo. Urikumva? Urumva rero ko ibintu byose ari kuri Bobo, umugabo wa Nana. Umugabo wa Nana? Oya, apana umugabo wa Nana. Abakuzi gutyo se? Ari abantu babinze gutyo? Ko ndi umugabo wa Nana? Yego. Ntago ndajya mu rukiko, sindasezerana. Ikindi nta mugore ngira. Nta mugore ngira. Ugira umukopine ariko? Ego, mfite kopine. Ariko buriya ko mba mfuye no kuvuga, buriya kopine bisobanuye iki? Ndabizi. Igisobanuro cya kopine. Kopine. Ntabyo nzi. Ariko nabonye abantu ngo iyo bakundana ngo baba kopine, ngo girlfriend, ngo boyfriend, ngo abantu ngo turi couple, nuko. Nuko mbyumva. Yego. Muri iyi minsi y'abantu banakundana banumva bitana abagore bataranashakana. Yego. Ni Bobo turi kumwe hano kuri Bobo Films ndetse na Kim TV Hub, niwe tugiye kugenda tuganira utuntu duke cyane, ntago turi bubatindire, reka duhite twinjira mu kiganiro Bobo. Yego. Tugiye kugirana ikiganiro kitari kirekire ariko cyiza ndetse cyane. Ego. Kuko tugiye kuvugiramwe ibyo batarumva ahandi, amatitire ya babaji bake. Tugiye kubabwira ibyo amatwi yanyu atarumva. Noneho ngo ibyo ngo amatwi yanyu atarumva. Ariko nicyo amatwi y'abantu atarumva koko. Amatwi yanjye nk'ikintu kibaho amatwi yanjye atarumva. Nta gihari. Nta kintu na kimwe amatwi y'umuntu. Wanyereka icyo ntarabona, nkiba icyo ntarabona. Nta kintu na kimwe amatwi y'umuntu atarumva, kereka ikitabaho. Nta kitabaho umuntu aba atarabona. Nuko wenda nyine tutabibona kimwe twese. Bobo, twinjira mu kiganiro. Twicaye hano muri make ndagira ngo ubyivugire atari njye ubivuze. Abonye hari ibyo mvuga intambara zikavuka bikaba ikibazo. Ivugira impamvu turi hano. Impamvu turi hano rero turagira ngo tubwire abanyarwanda ko nabonye abantu benshi barambwiye ngo abantu b'abagabo kuki mukunda amateko? Abantu b'abagabo bagezwe n'amatiko. None hari wanditse ngo ko nanze ko amatiko ari abagore ngo aje mu bagabo gute? Yewe. Ikintu kitwicaje aha ngaha kugira ngo duce ayo matiku, ikindi nimba ari ikibazo gihari twerekane ko ubwo kigiye gukemuka mu mahoro meza, ibintu bikagenda neza nta kibazo. Yego. Se wakimura ikibazo n'umuntu utabishaka? Natabishaka njye nzabishaka. Aramutse se oya n'urugero ntabwo mbizi niba atabishaka cyangwa niba abishaka, icyiza nuko yaba abishaka. Buriya se uvuze ngo we uwo urashaka gukemura ikibazo, wowe ugasanga ahubwo uwo ushaka gukemuraho ikibazo arashaka kugiteza. Ubwo njye nzabimusigamo bigumane. Uzamusigira ibyo bibazo. Ibyo bibazo bigumane njyewe ntabwo. Okay, njyewe uri kumva? Narerebye nsanga okay, ibintu biba byaravuzwe nyine bigacaho bikavugwa, sibyo? Kandi ngo iyo umuntu ngo akukoreye ngo nawe ntumukorere ngo akwita ikibura ki? Yivugire. Iyo umuntu agusuriye ntumusurire akwita ikibura nuza, niko bavuga mu Kinyarwanda. Iyo ntuza mu Kinyarwanda, muri icyo Kinyarwanda uri kuvuga ntibayikorera. Ikibura ninyo. Siko bavuga. Niko Abanyarwanda bavuga, sibyo? Ariko imyanda havuzwe byinshi n'ubu biracyavugwa. Bra ntabwo zibura nyine. Ariko icyo nshaka kuvuga nuko nkanjye nka Bobo ndifuza ko nimba ari ikibazo kiri hagati yanjye reka mbivuge na Mitsutsu kirangira kikava mu nzira. Ni ukuri kw'Imana, kuko njye ntabwo nibaza ukuntu abantu b'abagabo birirwa batikurana paka ibintu bidafite gahunda, ibintu bitindiza kuvuga umuntu nta mafaranga umuntu abona. Uri kumva? Hari abari bambwiye ngo ni prank ngo mwateguye ngo murebe ibintu mugiye gukora bya danje, nta filime mfite ngiye gusohora. Niyo ndi guteganya gusohora sindatajyana na shoot. Uri kumva? Bivuze ko nta kintu ndi gutwikira. Ari Mitsutsu nta kintu ndi gutwikira kuko nafite ibintu byo biri kugenda, sibyo? Rero njye Mitsutsu ndamwubaha, n'ubushize narabivuze. Ndamwubaha, nubaha ibikorwa bye. Naranabivuze ko afite abantu bamuvugira, man. Abantu baza kujya muri comment y'ikiganiro nakoze. Basome ibintu comment zirimo. Ibaza ko umuntu agutukana atanakuzi. Uri kumva? By'abantu baranutse banyita imbwa. Rimwe nkajya mbabwira ntacyo bintwaye kuba imbwa. Ubwo uzi kwitegereza, ubwo umuntu akubonye kuri imbwa buriya bazi kwitegereza. Buriya babonye kuri yo. Ndavuga ni urakoze cyane. Babonyemo cya Bobby. Uri kumva? Njye rero ntago iyo umuntu anutse nta kiba bintwaye. Uranuka ngaseka nkigendera, ngira umutima mwiza. Sinkunda kurwana, sinkunda gutukana. Kurwana n'inka ntago zikirwana. N'inka ntizikirwana. Rero ubushize mu kiganiro nakoze navuze ko ngo nshobora kuzakubita Mitsutsu n'ibiki n'ibiki. Warabivuze? Narabivuze. Uri kumva ko byari umushinga. Kuri cana imwe runaka. Ariko biriya byari umujinya. Ntabwo Mitsutsu namukubita sinanabitinyuka. Byari umujinya gusa nta n'imbabazi musabye. Tagira ngo musabye n'imbabazi. Nazo musabye, ariko nimba akeneye ko twiyunga aze twikirana n'abagabo ducocore. Reka gupfa umukobwa. Turi gupfa umukobwa, niba ari umukobwa dupfa tubikemure bive mu nzira. Ubundi nawe gupfa umukobwa. Ararabwiye tuza abakobwa buze muri Kigali, kandi shaba babona ari umukobwa uri single unyikundira yamvara akabimbwira. Umuntu umukobwa unyikundira wabwiye ko nkunda ukantwara ukankura muri uru rubanza rwa Mitsutsu. Uri gutinza abana kujya kwiga. Uri gutinza abana kujya kwiga, uri gutinza gitifu kudusezeranya yaratubuze. Wakoze iyo bwabaga kuko wa mukobwa we. Yego Bobo, mbere yuko rero dukomeza ngendagira nkwibarize ikibazo kimwe cyane. Numvise Mitsutsu ari kuvuga ngo amafaranga ikiganiro cyinjije nayaguha ari kukandika nako ngo nzayaguha, nawe ukora ikiganiro namubwira ati mbabarira umpa ayo mafaranga werekana n'ibimenyetso ko wayampaye. Ikibazo cy'amatsiko mfite, ayo mafaranga warayahawe? Harya YouTube ihemba kuri tariki zingahe? Kuri 21. 21. Yego, ariko ayo ku kwezi yaje kuri 22. Kuri 22. Ndaza kumuhamagara. Aranyitaba se sha? Ndamuhamagara aranyitaba, n'iki kibazo. Ariko ubwo ndamutuma aho umuntu mwandikira message mu bwenge mbabarira amafaranga y'ikiganiro ndabazi yaraje yawe. Kandi nayama ndabikwereka. Ndakwereka screen mwene. Okay, nsanga rungurire zingaro. Yabivuze iki byo kuyaguhasa? Ntabyo yabivuze, wanza yarabonye ibintu bikaze. Yanze umushenzi kumva arashaka n'amafaranga. Yabonye kuyatanga bitoroshye. Aravuga ati mukubitwe n'inkuba nanjye nabivuze kubera umujinya none arashaka kuyanjyana sha. Ati dushwane ngiye mbyungukire. Burabura niko yategeye avuga ati umushenzi dushwane mwe n'amafaranga. Ansinde kabiri. Avuga ati reka. By'ifaranga byo banza resa bivamo. Ariko ntacyo nayagumane, ariko ntabwo rwose nyine amatiku ya. Njye ni umuntu w'umugabo. Njye nimba ari naho navuze nabi abantu banjye bambabarire. Bambabarire nimba ari ikosa nakoze, ndi umuntu, nta muntu udakosa. Nta n'umuntu utavuga nyine umujinya utuma umuntu avuga ibintu wenda atanateguye rimwe na rimwe, ariko umuntu afite umujinya nyine avuga ibintu byinshi. Nimba ari naho nakosheje abantu banjye bambabarire. Nta nubwo bizongera, nta nubwo nzongera kuza kwicara kuri kamera ngenje gutikurana n'umuntu. Oya, dufite byinshi byo gukora, dufite kubaka boro zacu, dufite kubaka igihugu cyacu kuruta uko tujya mu bintu bya bra. None kwandika ngo abantu gupfa umukobwa mwana. Unyihanganira iki kiganiro kiza gutinda kuko amagambo menshi ngo buriya ngo atera ibicumuro. Ahubwo ndagira ngo umbwire, wabonye ikiganiro na yakoze kuri MIE Empire? Narashibana. Waracyumvise? Ni ibiki byagutushije cyangwa bidasanzwe wumvishe muri kiriya kiganiro ku buryo wavuze ati aha nanjye ndatunguwe? Wenda ngiye ikintu cyari kunungura nuko yari kugenda akavuga ngo yakundanye na Mitsutsu. Nubundi ibyo yahereye kera avuga ko batakundanye nibyo yasubiyemo. Ngiye sinakundanye na Mitsutsu kandi koko ntibakundanye. Sinkundana na Bobo kandi koko ntidukundana. Sibyo? Inshuti yanjye nani. Njye nawe tumaze gukora ibiganiro birenga kimwe tuvuga uburyo nana mukundana. Nawe afite ibiganiro byinshi yakoze cyane, hari na video iri gucaracara mu mihanda ivuguruzanya y'umuntu umwe. Uvuga ko nyakivuguruza. Yego. Ubwo nanjye ziraza gucaho ndakurahiye. Ko bitari bworohe. Aho umunyamakuru yamubajije ati koko uravugishwa urukundo na Mitsutsu? Yego, ati turanabana. Ngo baranabana? Yego. Haheza kandi ka video kavuguruza kati nta na rimwe mu buzima nigeze nkundana na Mitsutsu. Nawe uragira uti ntago twigeze dukundana, kandi ibiganiro bimaze kurenga kimwe bivuga ko mwakundanye uburyo mukundana n'urukundo mukunda. None se erega okay, njye ntabwo namwanga, ndamukunda, sibyo? Kandi nawe arankunda. Yego. Uri kumva? Bivuze ngo turakundana, ariko uburyo wenda abantu bashaka kubifatamo ari nabyo byakuruye amakimbirane hagati yanjye na Mitsutsu, bikazanamo uruntu abantu bakumva ko umuntu atwaye ngo umugore w'abandi, bakanuka ngo yitwaye ngo umugore w'abandi ngo nawe ngo barabikwishyura bakamutwara, abandi ngo nta kintu utwaye ngo n'ubundi ngo utwaye ngo byagize gute gutya na gutya. Byatumye abantu batangira gutukanana uko atari, bamwita indaya, uvuye kwa Bobo ugiye kwa Mitsutsu, uvuye kwa Mitsutsu ugarutse kwa Bobo, uri kumva? Bamwita indaya kandi nanasi indaya, sibyo? Ikindi Mitsutsu avuga ko nyine akundanana. Ubusabuze umuntu gukunda umuntu ntabwo bishoboka. Nimba Mitsutsu akundanana ntacyo bidutwaye, nakomeza mukunde, sibyo? Nimba nanakunda Mitsutsu, ese abo bantu ni bande bo kugira ngo umuntu bahatirize umuntu gukunda umuntu ku gahato? Nimba nanadakunda Mitsutsu ubwo ntago amukunda, sibyo? Ashobora kuba yaramukundaga inshuti bisanzwe, undi agashaka ko baba bimwe bambwiraga ngo bya kope na kopine, nanatabishaka. Njye rero nanjye ntabwo dukundana ngo kope na kopine. Nana ni inshuti yanjye kuva kera, kandi uko yahoze ari inshuti n'ubu nuko akiri inshuti, ndamukunda. Rero ni ukuvuga ngo abantu bari bazi ko we na mukundana birangirire hano, nta nubwo mwigeze mukundana kimwe na Mitsutsu. Ibya Mitsutsu simbizi, nimba baranakundanye ubwo ni ibyabo, wenda reka mbivemo tuvuge ibyanjye. Aryo none Bobo nana niteye turakundana. None se Bobo niba ibyo byose bitarabayeho kubera iki mwabeshya abantu? Kandi dukundana. Nzijyana nzi dukundana. Njye nana dukundana. Uze turaza kugufata iki two tureke. Oya, erega urukundo bashaka gutandukanya ntago uruzi. Njye ndashaka gutandukanya urwo rukundo rwo kuvuga ngo umuntu n'umugore wanjye. Nana ntago ari umugore wanjye. Hanyuma ibyawe wisubizaga wavugaga ni ibiki? Iby'ibiki? Ibyo wavugaga ati wisubije ati mwarakundanye, uheruka kumbwira ati nana twarakundanye, tumaze gukundana hivangamo undi mukobwa bizamwa agatotsi ndamureka bagiye. Igihe kiragera rwa mukobwa nsanga sirwo rukundo rwanjye rwa mbere, ngaruka kwa nana njya kwa nana njya kwisubiza ibyanjye, niko kumukura kwa Mitsutsu intambara. Ariko ubundi reka nanjye nibaze, so ubundi Bobo ukundana na nana? Bobo gusubije ngo iki? Ako nkwiye kwiganiriza, nkagenda nkicara mu cyumba nkiganiriza. Wari utaransubiza uko Bobo agusubije? Bobo arambwiye ngo ikibazo wari umubajije. Bobo arambwiye, Bobo ni ikibwa no kuri kwimana. Ariko mbega Bobo arambwiye ngo akundana. Nana wavuga ko wapi? Nana akunda Bobo. Nawe uraje. Erega Bobo akundana nana akunda Bobo. Ariko Hirwa Bonheur nagakundana n'umurerwa Aziza. Neira. Hirwa Bonheur akunda iki? Akunda nde nako? Neira. Neira. Hirwa Bonheur. Ni single. Ariko Bobo akundana nana nagakunda Bobo. Ariko noneho umurerwa Aziza Neira. Ntago akundana na Hirwa Bonheur. Umurerwa Aziza naye ntago akundana na Hirwa Bonheur, ntago bakundana. Nana yitwa Umurerwa Aziza Naira. Kandi kavuga kandi kazino utari kuvuga wenda kubw'umutekano w'umuntu. Nta kandi nshaka ngo ni nta mvuze niyo mazina yenzi ngewe. Umurerwa Aziza Naira, sibyo? Akajura ko bashobora koneranya n'abantu. Wambabari mfite umutima uyu munsi, mfite umutima mwiza pe. Reka narisurize birarangi nikundira nana n'umushiti wanjye. Nawe uratasumukunda? Ndabukunda cyane. None sarubwo ari boy girlfriend wawe? Oya. None kuki ngi mudashaka kumukunda? Maze tunamaze n'igihe turi abashuti, imyaka igiye kuba niba atari 7 ni imyaka nze ko ari imyaka myinshi. Rero nanjye ndamukunda kandi sinigeze nivanga mu rukundo rwe na Mitsutsu. Uri kumva? Uramujama inshuti yanjye rwose, inshuti yanjye nkunda mwana. Kanceceke kuvuga ikintu kanyiceceke. Unyihanganire sinze suze kunyinjiza kwa Mitsutsu cyane. Tuvuge ibyatuzanye hano. Yego. Kuko tugiye kwinjira yo twarengera cyangwa tukavuga n'ibitari ngombwa. Ndakazwa n'ubusa niyo ndakaye nanjye ndarira. Ako nyese nyendera kuri kamera. Nya mu cyumba cyanjye ngafunga nkaboroga we. Ari nyuma numva navuza n'induru. Ibaze ko nasomye comment abantu banditse kuri ku kiganiro nakoze. Kimwe duheruka gukora. Ibintu banditsemo. Hari n'umuntu wambwiye ngo narwaye ngo umuntu uza. Mbivuge. Ngo narwaye imitezi. Warwaye. Ngo ngo ugiye kurwara imitezi ngo uzaje nkibaze sha. Imitezi bavugaga ko ugiye kuyikura he? Ndabizi. None baravuze ngo shamara ngo ngiye kurwara umutezi sha. Ngo wambwa we ngo ugiye kurwara abantu bara takuza abantu banutse. Shamara banse imbabazi. Muri abantu beza bana bakunda. Aho ni mugatokane mwana. Uza gutuka umuntu mutaziranye ukifata ukamwiceja. Ukamutukuza ukamuhindura icyo nazi shamwana. None nongera naragera mu cyumba nabasengera ndavuga ni Imana aba bantu banutse ubaho umugisha niba bajya kwicara mu nzu banse imbabazi ariko nibashaka niba bimbwira ariko banse imbabazi. Urumva rero nanjye ikintu nakoze niki, ngiye nagiye mu nzu nsenga Imana amarira aramanuka burangiye sinzi kurira kuri kamera. Ndikurira mu cyumba. Mu cyumba ndagenda nkarira. Ngira hari abantu basi ko nagira ngo emotion ngo abantu barira mu cyumba. Abantu barira mu cyumba si bo nawe uririra mu cyumba gute? Tusinya mu cyumba cyanjye nkarira. Hari abantu basi ko najya ndira. Inshuti zanjye siko nagenda ngo wenda kurira ndi kuvuga bitandukanye n'ibyo uri kuvuga. Uri kuvuga iki? Uri kuvuga iki? Kurira nyine ukarira amarira akamanuka. Iyi nanjye muraramanuka ndi mu cyumba. Nawe nibyo wavugaga. Nibyo navugaga njya mu cyumba cyanjye nkafunga nkarira namara kurira mwiganiriza ngasohoka nuje. Ariko urabizi ko ngo hari abantu ngo bemerewe kurira mu cyumba ahubwo ngo batanarira bikaba ari byo bibi batarize. Yego se. Akaba ajya mu cyumba kumva ko agomba kurira. Oya? Ngo buriya ngo abagomba kurira tu uko byagenda kose ahubwo abo bigenewe bande. Batarize biba ari byo bibi. Bigenewe bande ibyo. Ntago nibyo bintu nurabyumvaho na rimwe. Wapi? Ntabyo nzi. Nta muntu urarira mu cyumba muri kumwe se? Ntawe. Ntawe. Ndi kubona mu cyumba akarira. Wenda umurijije. Shangiye se. Inshuti yanjye nkerega ndirarana. Ndanibana. Nta muntu nturarana na rimwe n'igitsina gore. Nta na rimwe. Reka. Ibyo ndabitinya, ibaza umwana w'abandi umukozi wanjye agapfirayo. Navuga ngo iki? Bagufunga. Ngayibaza nje gufungwa hejuru y'umukobwa w'abandi na nawe. Ndagira ngo tugende ku murongo, tugendane neza ku murongo. Hari abantu bamwe na bamwe bavuga ati ibi bintu murimo ni prank. Hari abavuga ati hari igihe mukina prank ugasanga zizanye ibindi bintu. Hari abavuga ati kuki mukomeza gukina n'amarangamutima yanyu? Koko ndakugira mbaze muri ubu buryo mu by'ukuri ibi bintu byaba ari prank mwaba mwarateguye mukavuga ati reka turebe ko nibura twamara iminsi imwe cyangwa ibiri ibi bintu bimeze uko nguko, cyangwa se dutestinge ibi bintu turebe ko byakora. Mu by'ukuri urabwira iki ku muntu uwundi utekereza nkanjye kukuba iyi ari prank mwaba mwibereyemo cyangwa se ari ugukomeza bimwe, kuko mu Rwanda prank urazibizi ziramenyerewe. Umuhanzi ajya gusohora indirimbo kumva ngo saga biki n'ibiki ngo saga. Urabwira iki abantu bumva ko iyi ari prank mwaba muri gukora? Iyi ntabwo ari prank kubera ko njye Mitsutsu ntabwo turi inshuti ku buryo dushobora kwicara tugatekereza uyu mushinga wa prank. Ntabwo turi inshuti nyine byadanje. Ntabwo muri inshuti kandi mukorana. Turakorana. Ariko ibaze ko ahantu akorera niyo tujya kuri set imwe. Urugero Kira yateguye shoot ahangaha. Ushobora gusanga ndi gukora muri etage yo hejuru. Mitsutsu ari gukorera mu yo hasi. Kuko abantu bazarebe filime za Kira zose nta hantu hamwe nyamurira na Mitsutsu. Kandi dukora muri filime imwe ya Dedev. Ariko nta hantu namwe nyamurira nawe. Uri kumva? Rero ntabwo twari kwicara ngo dupange ngo uyu mushinga. Dore icyambere kitari gutuma tubipanga. Nta projet mfite ngiye gushyira hanze. Iri butume nkora iyo plank kugira ngo ninyire kuri abantu bayirebe. Icya kabiri nta projet Mitsutsu afite agiye gushyira hanze. Nimba nawe afite simbizi ariko. Nta projet nanafite agiye gushyira hanze. Uri kumva? Ku buryo umuntu yicara akavuga ngo dutegure plank wenda abantu tubasaze mu mutwe ejo turekure boro zacu hanze. Ntazihari. Uri kumva? Ikindi sinzana nari guhera mvuga ngo ngiye kwicarana na Mitsutsu dukore plank. Tutuma abantu basakuza ibintu bivugwe kandi nta kintu gihari nyine nta bintu by'ukuri biri aho ngaho, sibyo? Nta plank rero ndimo na Mitsutsu, nta nubwo nzigera nayikora. Njye nkoze na plank sinakoreye plank yaba nziza ra nashaka best friend nanjye. Nkabwira abantu ko mfite mubyara wanjye. Ariko na mukobwa uri tayari ngo twikorere plank y'umubyara. Bamaze kubwira abantu ko ari plank, se ubwo urumva yaba bazayikunda ndabizi ngo mvuze ko ari plank kandi nzambyandikaho, nzanandikaho ngo plank nyinda kuri ikiganiro. Muri make ibintu mwari murimo byari biri serious ku bantu bakekaga ko ari plank murimo babifata uko nguko. Byari serious cyane ahubwo. Reka tugane ku musozo Boba. Ndagira ngo twicaye hano ufite ubutumwa ugiye gutanga, nuko tuba tubanje guca muri ibyo byose kugira usasire ubwo butumwa bwawe. Ndagira uhindukire wirebere kamera uhereze ubutumwa umuntu bita Kazungu Emmanuel Mitsutsu. Yego. Mitsutsu Comedy, Mitsutsu Empire. Wami, ihora twe tumwita Wami. Ubundi ni Wami kabisa. Tumwita Wami. Ndagira mu minota itari myinshi cyane genera Wami ubutumwa bwiwe ikikuri ku mutima kimubwire. Reka nyivuge mbwira n'abafana banjye cyangwa se n'abantu bose bari bunkurikirane cyangwa se abantu bose bazabasha kureba iki kiganiro cyanjye nkoze. Wami nimba nabonye n'ibindi bintu ngo hanze ngo bagirane ibibazo n'abandi bantu, ariko ngereka nivuge ku giti cyanjye. Ikibazo ni cyawe na Mitsutsu by'abandi wibavugira. Wami nshuti yanjye, ngiye ikintu cyane ngiye kugusaba, nuramuka ubonye umwanya ukanyemerera ngenda gutumiye twaza imbere ya kamera twabikora biri behind camera, uzaze twicare nk'abantu b'abagabo tuganire ibintu byose, nimba ari n'utuntu turi hagati yanjye nawe tudukemure bive mu nzira, tubane nk'abantu b'abajama. Dukeneye ndabizi ko nkeneye gutera imbere, ukeneye gutera imbere, ukeneye kuzamura famille yawe, nkeneye kuzamura famille yanjye. Ntabwo ibintu rero byazagira aho bitugeza mu gihe dushobora kwicara abantu b'abagabo tukajya kuri kamera, bamwe bakarira abandi bagapfukama abandi bagasakuza. Man, turi abantu b'abagabo. Ndagusaba rero ngiye bivuzana imbere ya kamera, nuramuka ubonye umwanya uzaze twicare tuganire dukemure ibibazo biri hagati yanjye nawe. Ikindi nangiye kumusaba imbabazi ariko nzabivuga turi kumwe. Ibindi uzabimbwira muri kumwe. Turi kumwe. Wami rero nshuti yanjye, kora boro zawe neza. Nimba Nana atagushaka pulling up ubivemo wishakira ibindi bintu wigiramo, cyangwa ushaka undi mukobwa mukorana ibyo mwakoranaga na Nana. Ndavuga amafilime nta bindi mvuze atagira unyumva nabi. Nana umwihorere, Nana afite life ye, nawe ukomeze life yawe. Sinzi impamvu ushaka kwizirika kuri Nana kandi abakobwa ari benshi n'abantu mwakorana deal nyinshi ari benshi. Va kuri Nana rero ukore boro zawe kandi ndabizi bizacamo kuko urakunzwe, abafite n'uburyo ukora ibintu byawe bakabikunda. Rero reka Nana ukore boro zawe. Sha Wami. Okay. Yego. Hanyuma iyo tugana ku musozo, ubutumwa bwihuse direct bucaho direct kuri Nana dusoze. Ndamukunda mwana Nana. Nana ndagukunda kandi uri inshuti yanjye, komeza utere imbere kandi wihanganire nyine bari kukubwira nabi, bagutuka, bakubwira ibiki n'ibiki. Wowe ntuzigere ucika intege, never give up mu bintu urimo, shyiramo imbaraga kandi wumve ko ibyiza biri imbere. Mo bebe nana. Yego Bobo, ndagushimiye cyane, nshimiye na buri muntu wese twabanye muri iki kiganiro kuva gitangiye kugeza gisoje. Ahasigaye Imana twese iduhana umugisha. Nanjye ndabashimiye cyane, kandi bakore subscribe kuri Bobo Films ndetse no kuri Kim Hub TV. Abantu badukunda nyuma y'ibi bintu twe tumaze ibisi turimo nge nawe, sibyo? By'ibiki n'ibiki, tugiye kujya mu bindi bintu bya Dani. Ndabeshya, tugiye tubagenera ibintu bya Atari kandi byiza, nimuzacika intege ko dukomeza kudukurikirana, sibyo? Yego, bashonje bahishiwe. Bashonje bahishiwe. Murakoze. Imana muhorane Imana n'amafaranga.